Aba bantu bazagutoraguza amashashi. Nkubwije ukuri, uri kuvuga ni nko kubwira iki kibambasi. Reba aho wavugiye ko hari n'umwe, dore ni ukubika ibihaye ibitwe nk'ibihanga. Mbese nk'ibyugu biri mu miyenzi. Ubwo rero mwicaye aho ngaho ngo mwambaye inifomo, ngo mutegereje ko tubabaza ngo ko mutajya ku ishuri. Nimushaka mubireke. Nimba ashake bazaje cyangwa babireke. Tuzajya Aho ngo twahereye tumaze kuremba, ariko nyamuka ntunatekereze mu by'ukuri uburyo turi mu buhungiro. Ntutekereze ko ibyacu byagiye hejuru yawe, kandi uzi neza yuko dutegereje kugira ngo tuzakuremo agashimwe mu mashuri gawe. Ubu se unyeretse iki? Unyandwaje. Aya mashimwe yanyu ntayo ngikeneye, nayo mafaranga noneho ngukuriragaho ku nnyo ntayo ngishaka. Ariko Nyirabutarure, Wiga cyangwa ubirorere. Ariko Nyirabutarure wasigariye kubona we, ariko Nyirabutarure koko. Nyirabutarure. Ma! Nyumva neza, nyumva neza, uzongera kunzana impuhwe zawe, ubu amazi n'umuriro nabikubye. Sha. Nimwongera kubona n'ikiryo giturutse muri kiriya gikoni, nzajya nteka ibiryo bigeze byanjye na mwene mama. Ndakubwiye ngo inshakira mu rugo ntabwo ibazaga amoko. Mwambura mwene. mimaromo. Ntabwo ibazaga amoko. Iyo nzi kuza kubimenya, nkamenya ko uzanyuza amabisi guca, nkamenya ko uzanyandagaza mu ikaritsiye, nkamenya ko buri wese azaje nzaje Nawe ni umugabo. Ngo dore, ngo dore, ngo dore, ngo dore. Aho gituramye kiraba. Ntabwo nari nzagusanga nyamuka, nari nzemera nkagumirwa. Uzi nk'ubu ngubu wansubiza ubusugi bwanje, ah, nazarinda mpfa wongeye gushaka undi mugabo. Uranyeretse ugira umukecuru aho wabyumva. Ariko nyamuka we, uko ni ukuri kw'Imana, ngende mbabare ubuzima bw'igihe cyose tumaranye. Mu by'ukuri nyamukambwe, nta kintu wigeze unyinjiriza mu gihe twabanye cyose. N'inkoko naringuze wayitwaye mu ikoti. Yigize Akazi cyuzi kurongora bakaguhamagara. Naba nawe urabikorerwa, icyabikora icyo muzi ni urusaku muraramunsakuriza. Umva mbabwize ukuri, jyewe nabakarabye, nakarabye, ninyuguje n'amavuta nayisize. Mbisubiremo, wowe mwarabu, wowe wige ubireke. Nabivuze, nushaka ujya ubyuka wicaye, nushaka ujya wivuruguta. Niwumva nyirankotsa mvuye mu kanwa kanjye nkakubwira ngo mwara kora iki n'iki no guhinga bireke, inda yanjye imwe ntizananira. Nanjye Ugenda gukora icyo nyamukambwe, ushaka. nkubwire ngo nubwo turi iw'abandi, nanjye ubwo mugambi nyirankotsa yafashe nibwo nafashe. Iga cyangwa ubireke, inyungu zawe bw'amafaranga ntabwo ngikeneye mu buzima no mu maraso. Nzapfa ntatunzwe nawe. Mufate ibyo binifomo byanyu, muri mushaka mu bice, nimushaka mubigaragure hasi, nimushaka mugende mubite no muri wese. Soni, muzongera gufata indyo ahangaha mwuruhu utakiri ku isi. Do aho. Kugira ngo ubone ko njyewe Ingufuri mama yanjye. atabyaye imbwakazi, sha, uzongera kurya ikintu kinturutse hano mu ntoki, ah! Umva mbabwize ukuri, mutagira ngo ntitwarakaye kandi twabakoreye inama. Ndabamenyesha ngo ubu ngubu ntabwo ndi umugore wawe. Mumfate nk'udahari, nanjye ndagufata nk'udahari. Ubu mbese mwarabona nawe mbona ndabona ikintu cy'igicucucucu cyicaye aha ngaha ntuhari. Uzi ko kugira ngo nkoshere byari kurutwa ugapfa, nirirwa ndi kukuzengurukana nk'uri kuzengurukana umwana. Ikosa ni iryacu. Nturubone njyewe. Nitwe twaboroye mwanturi. Wimenye nimenye, wipape nipape, bye bye. Ubundi nta muntu n'umugabo kavuroki, isambu ziragiye, inzu ya mama iragiye hejuru yawe. Ubundi kurwana no kugira ngo wige, kavuroki wanturiwe ko kirora. Ubundi iterambere wowe wazangezaho niriye wakigoryiwe, kugeza no mu nkike haragiye. Ikintu kizima winjije muri iyi nzu ni ikihe? Ariko mwene mama, ubu si uri kureba ukabona nsigaye kuki? Ntabwo ngiye gusaba n'imwe hejuru y'umusaza nk'uyu nguyu. Izi myaka wari ugezemo zari zo kugira ngo ahubwo ariho twahomba cyangwa twakagombye kuba twunguka. Wakibona kiremba gusa. Ntabwo uzi kurongora mwa. Mbese weho si ubwo ngubwo ni umurimo uzamamaza ahandi uzakumarira si iki? Gusa uraje urarongora ikibazo urarongora. Ibyo ni icyingenzi. Yakaguhenekeye. Ngo tuzongera kubona indya babaye imbwakazi. Ntabwo nawe uzi ko Si koko bari kukuvuga ukuri. Ababizi bajya baguha umushahara w'ukwezi. Mbasi ya nzongera gukina umupira. Zani basemwa. Mba mwana, bazana iyo basi. Ubwo iki? Byose babifungiye neza. Ntayo se ubonye. Mwaduha ibase tugakaraba. Muduhe ibase tujye ku ishuri dukarabe. Mwaduha ibasera. Icyo uyiba. Noneho nta base yariyemo. Gakebusa ugiye koga. Unaheza urukweto, urukunaheza inkweto uratwanya n'imbwa ariko. Nakukindura, nakubyakiza. Waretse tugakora ibyo dukora ko n'ubundi twese. Nyine karaba utari kuntohereza inkweto. Ariko si ubu ngubu none. Karaba si cyo karaba. Ntabwo se waretse ubundi wakwitonda. Wanitonde se ndakaraba. Karaba unoye. Karaba si karaba unoye. Ndagiye. Bakaraba nubwo rutwe. Narimo arajya gusangamo imvugo aragukindura. Meze mwaduhaye amakaye ko tugiye kugira. Ugasaba sinde waje gufite ikintu ntariya mazi mu rukweto. Cyadusana amakaye. Ngo iki? Cyadusana amakaye. Amakaye uragasabana. Cyangwa yazana. Ko ari iwawe waje kugazana mu wanje. Gusa ngiye nyina nkotsa agahita nkindura. Tugiye ku ishuri. Tugiye gushyikirira ikayi yacu. Ntibinzaniye mwaka. Kuko n'ukuntu umugore wawe kureba nk'imbogo. Tugiye ku ishuri. N'ikayi njya ku ishuri. Ishuri ryahetse. Iki? Ngiye ku ishuri. Ninde ubatumyeyo? Nakubwiye ngo hagati yanje nawe harimo urukuta. Ibyo ngibyo uri kubimbwira ndacabikeneye byo kumva amagambo. Mutambutse umuntu wishikirira ikayi. Ntabwo wampaye ishuri nkigira ku ikayi. Ureba muri ishuri ajya ku ikayi. Ni ukuri kw'imaka turimo gukererwa. Reba. Mwibutse ibitereko mwasheshe kandi barihima yafashe yarayica. Cyo amazi gari kuni. Reba. Umwanya. Simwe mwabifungira neza. None se turigira mu yegora. Nje nayibona. Ngirango uragira ngo mwarimu yangira ngo mfite kubera ko nta kayi nazanye wampaye ikayi nkajya ku ishuri nkajyana na mugenzi wawe. Wambabare. Ngira ngo nyine wayimpaye none narangiza nkagenda. Imaya indi ya sexual production. Niriwe. Bitemwa. Fata. Utazabura ibyaro ngo ni ibyabo. Kandi nakubwiye ngo ubuzima. Komere. Makuru kimwana. Baramutse mute. Komera mwara. Tugende ku ishuri se. Tumwa. Tugende narinje kugucaho. Turagenda se. Niyo mwana urugo rw'abandi nta muntu upfaga kurugendagendamo. Kabiri kangwa rukuza kutunyuraho. Yegora. Nde? Ariko se ko nzi ko mukunda gukererwa narinje no kubahwitorerega ejo ni ikizami cyanyu. Mvuna amati inkweto yambaye sha murya amabere ga bene wa sha reba sha. Reka nge ababyeyi banjye barampebera. Rindagere. Abagore Acyafite siko na nyoko shatwe turi imfubyi. Nimwihangane. Umugore ni nyoko. Umugore ni nyoko. Uri kwiyumva neza? Ntuzagaruke kuvuga aho ngaho ngo abagore ba nyoko agura mama. Ubwo umusonzwa ni ukuza kwigaragambya aha ngaha wagera we ukeneye. Aba abagabo banyu. Kagabanya rushora bakubitwe Ubundi n'ibintu. batunga abagore nkamwe bakagira ubwe. Bamaze mu matsinda bakagegeraho. Urabona ivuzivuzi bya karagahungura. Batazarenyishyuza. Mfite ubwanwa bumeze nk'imegeri zapfuye mu Bibika gasimba. nyine tuzagira. Reba ukuntu bamara kuduteza abantu. Umwana w'uruhinja nko kugira ngo tumenye. Mama ikaramu. Nta karamu nguhaye. None ndagenda ntakurongoye. Ukajya kumunteza. Impangende. Nguhe iki? Rindamwa. Wanyima. Nyima. Ngurwo urwo nabonye rero.